ubucuruzi n'ubuhahirane n'ibindi bihugu ni kimwe mu biteza imbere ababukora ndetse n'ubukungu bw'u Rwanda. Ku mipaka u Rwanda ruhuriyeho na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, niho hagaragara urujya n'uruza rw'abacuruzi benshi. Ni muri urwo rwego Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom ibitewemo inkunga na Banki y'Isi ku bufatanye n'izindi nzego za Leta zitandukanye, bakora ibishoboka byose ngo borohereze abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, ndetse banabegereza ibikorwa remezo bibafasha koroshya ubuhahirane hagati y'abaturage b'ibihugu byombi. Burya guhahirana uhahirana n'umuturanyi no mu bihugu byose n'ibyateye imbere, aho bacuruza cyane ni ibihugu baturanye. Twebwe igihugu cya Kongo byaba bacururiza hano Rusizi cyangwa se Rubavu, niho hantu hari export nyinshi kuko duturanye, niko bimeze kandi na traffic nkuko muyibona niho ari nyinshi. Rero imbere mu gihugu niyo tuvuga izi gahunda za Made in Rwanda, tuvuga gahunda yo kongera ibicuruzwa bijya hanze, duhera kuba duturanye. Akaba rero ariyo mpamvu dushaka ko na infrastructure cyangwa ibikorwa remezo bituma ubwo bucuruzi bwiyongera cyane kandi bwihuse, tugomba nabyo kubishyiramo imbaraga. Rero imikoranire hagati ya Minicom na Minefra n'abafatanyabikorwa ni ngombwa cyane, kuko ntabwo ubucuruzi bwagenda ibikorwa remezo bidahari, n'ibikorwa remezo government bashyizemo amafaranga bigomba gukoreshwa nabyo bikazana umusaruro. Mu bikorwa remezo bimaze kubakwa ku mipaka y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, harimo amasoko. Aya masoko yagenewe abacuruzi baturiye imipaka, akazabafasha kujya bageza ibicuruzwa byabo ku baguzi wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse bakanacururiza ahantu heza kandi hafite isuku. Hago wacuruza inyama ukazicururiza mu mukungugu, hago wacuruza imboga ukazicururiza mu zuba. So hari hakenewe ahantu h'isuku kandi hari hafi y'isoko ryabo. Icya kabiri, hari hakenewe ahantu bahuza ku buryo umuguzi aza yambutse umupaka akabasanga aha akabagurira, bikaba byakoroshya ushaka kugura mu buryo bw'ibiciro bikuyemo ikintu cyo cy'urugendo, cyane cyane cyo twakwita transport. Abatangiye gukorera muri aya masoko baravuga uko ubucuruzi bwabo buhagaze ugereranyije na mbere bagikorera mu kajagari. Twe izi mboga ducuruza tujya kuziragura mu giturage n'uruguru, zaba zirete, za kabari, za mahoko, gutyo nyine hari abahinga imboga. Niyo tujya kuzirangura tukazizana. Ntibyatubere igisubizo cyo kwicara ahantu hamwe, ahubwo twicara hamwe tuba dutuje, baraziza bakadusanga hano, baraza bakagura, bagaha abakarani bakabajyanira, ejo bakagaruka bakatubwira ko nta kibazo bahuye nacyo. Twatangiye bitugoye, turimo guhomba bihagije kuko abakiriya bari batarariyoboka, ariko uyu munsi birimo kugenda bihindura isura kandi birimo kudufasha cyane byerekeranye n'aso y'abana n'utundi tubazo duke tugenda dukemura. Iri soko mwarishyirirwaho urabona hari icyo muri kugenda mugeraho, bihagaze gute ducizeho muri makeya, kandi dufite inzozi nziza z'uko rizatugirira akamaro ku buryo buhagije. Mbere twacuruzaga hari ahantu hariho mu manegeka, bakaba baratwubakiye isoko rya hanga ku Rusizi. Ni byiza cyane kubera yuko twari turi kwaranyagirwaga, ariko ubu ndyo ntabwo tunyagirwa. Ndangwe nyamaze curuza nzomara umupaka nzijyana muri Kongo. Iki gikorwa remezo cyaje gikenewe kuko hano na kenshi kinarengera iki ubuzima bwa muntu. Umuntu utariye ibifite isuku ntashobora kubaho neza ngo agire ubuzima bwiza. Bitandukanye rero n'aho zacururizwaga mbere, wabonaga ari mu kajagari n'amabushe atari n'amabushe ajyanye n'igihe. Ubu ngubu noneho bubatse amabushe ajyanye n'igihe asukuye, harimo biriya bikoresho bijyanye n'igihe atari biriya byo gutemera ahantu hatemewe, wenda hadasukuye, ariko ahangaho nta kibazo afite ku bijyanye n'iki n'isuku n'uburyo hano sitaye hari hakoranye n'inyama. Ese bisaba iki kugira ngo umucuruzi abashe guhabwa ikibanza muri iryo soko? Igisabwa ni ukwandika, wandikira ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu, ugategereza akaza bakagusubiza, bamara kugusubiza ukaza bakaguhamagara, uzaza gutombora umunsi runaka, mukaza mwese hano ku isoko rya cross border, ugatombora
bitagende ku maranga mutima runaka watombora umwanya wafashwe watomboye niwo ukoreramo mu rwego rwo gukomeza korohereza abacuruzi bambuka ku mipaka y'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Leta y'u Rwanda yashyiriyeho abaturiye iyo mipaka ikarita y'ikoranabuhanga ibafasha kwambuka nta kiguzi cyangwa bagakoresha jeto. Ibyo byose bitangwa n'abakozi b'ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka. Ibyo bigafasha abacuruzi kwambuka inshuro nyinshi zishoboka ku munsi ndetse no kwambutsa ibicuruzwa byinshi ku munsi. Cyose pase irahenda kugira ngo yibone wandi ushobora kuvuta igishare kimwe mu 20 ayo ngaya akaba ari ujya gushakamo rese pase no kuwenda kuyibona wenda bikakurushya ariko iyo umanutse n'ijeto yawe isahani isaha ujya muri Kongo ugafata ijeto ukajya muri Kongo ukajya gucuruza ukabona ubuzima ukakorereza ubuzima bw'imibereho y'iki gihe. Twemereye kwambuka inshuro nyinshi mu munsi. Bwo kwambuka inshuro nyinshi ikintu bidufasha ushobora kugenda ukajyana imboga muri Kongo ukazirangiza neza mbuto ukazirangiza undi akakubwira ngo ngwingenzi nzanire nabwo ugasimbuka ukagaruka mu Rwanda ugafata izindi mboga si kimwe na rese pasi ugenda ugatonda umustari ugasanga abakongomani abanyarwanda umustari ni mwinshi ugatinda za mboga ukazitinza ku mustari wenda zikajyaho zakuba cyangwa ugasanga wa mukiriya yivumbuye yagiye ntubukimubonye. Nicyo byatworohereje kwambuka tunyuze kuri jeto. Ubuyobozi bwacu bwararebye busanga ko twebwe nta yindi mibereho dufite uretse kwambuka nyine dukora urujya n'uruza. Navuga ati ntabwo twabagora ku bijyanye no kwaka biriya byangombwa nyine bihenze badushyiraho jeto. Nuko twebwe ubundi dukunze kugira akazi kandi akazi kacu kakaza gatunguranye kuko ba bose ntitubategeka. Ikiza cya jeto kuri twebwe dutuye hano ariko n'abandi banyarwanda jeto ni nziza. Twebwe dukora muri koperative ako dufite n'abandi bavandimwe bajya gukora akazi k'ubuyede ubufundi ubucuruzi buciriritse nk'abadamu bacu niko kazi bakora basanga nyine jeto ari nziza cyane. Ahanini nta kibazo bitewe n'uko iyo tudaciye ku ruhande tugatanga imisoro neza nk'uko bikwiriye nta kibazo duhura nacyo. Iyi gahunda gufata amajeto nayo iradufasha kuko iyo ubonye biri ngombwa yuko utagenda kurindira ijeto iyo ufite nk'imizigo hari uburyo uca mu cyuma ugashyiraho agakarita ugatambuka ukagenda neza nta kibazo. Iyo mu mirongo yindi isanzwe harimo ikibazo urukona abantu ari benshi biba ngombwa kutambuka mu wundi murongo wo gutambutsa ikarita ukabona uko utambuka nta kibazo kibonetse. Ku bwumvikane hagati y'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo hari amahoro amwe n'amwe yakuriweho abacuruzi. Aha twavuga nk'aho abacuruzi bafite ibicuruzwa bitarengeje 2,000 by'amadolari bakuriweho umusoro wa gasutamo ndetse n'umusoro ku nyongeragaciro. Ibi nabyo bigamije kugabanya ubucuruzi bukorwa mu nzira zitanoze. Nanubwo ari na ngombwa ubu gukora magendo yuko niba bavuga ngo umusoro wa gasutamo yakuweho ku bicuruzwa bimwe bimwe twemeranyije na Kongo ni ingamba zimwe zihari zo kureba uburyo abakora ubucuruzi ko atari ngombwa gukora magendo. Rero ni ikintu tuhozaho dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo dukangurire abacuruzi bakora ubucuruzi bwemewe. Ikibuga cy'indege cya Kamembe aha ni mu karere ka Rusizi nacyo kinyuzwaho ibicuruzwa n'abacuruzi batandukanye baturuka mu gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Banki y'isi nk'umuterankunga wa Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda izafasha kucyongerera ibikorwa remezo kugira ngo inshuro indege zihagwira ziyongere bityo bitume n'abagikoresha biyongera. Bimwe mu bikorwa rero dufitemo harimo kongera amasoko ariko noneho no kureba transport uko ikoreshwa. Ni muri urwo rwego rero iki kibuga kizamo. Abona ko iki kibuga cya Kamembe giduhuza n'abaturanyi ba Congo kandi ni ikibuga kuri gishobora gukoreshwa mu buryo bw'ubucuruzi bushoboka. So ni muri iyo gahunda rero umushinga uterwamo inkunga na Banki Mondiale cyangwa na Banki y'Isi udufasha kugira ngo twongere ibyambuka cyangwa ibyinjira mu gihugu mu buryo bwo kongera bwa bucuruzi navuze bwambukiranya imipaka. Tugamije ni ukugira ngo turebe niba indege zanakorana nijoro.
So muri mushinga rero gahunda yacu ni ibintu bibiri cy'ambere nukongera urumuri cyangwa amatara yo ku kibuga kugira ngo indege ibashe kugwa ntagara amatara yo ku rupangu na amatara yo mu kibuga hagati ikindi kigamijwe ni ukureba ikirere uko gihinduka kugira ngo na n'indege nayo ibashe kuba yaza bitayigoye cyane cyane n'indege nini zibashe kuba zagwa kuri iki kibuga kuri muri iki gihe indege ihagwa n'indege ntoya n'abagenzi babona bambukira ni bakeya ariko urumva twongereye ubushobozi bw'ikibuga n'igihe gikora bishobora kongera abakiriya bakoresha iki kibuga Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda hamwe n'abafatanyabikorwa bayo bashishikajwe no korohereza abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka ni muri urwo rwego bateguye ubukangurambaga bwo gukomeza gushishikariza abaturage baturiye imipaka ya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo n'u Rwanda gukora ubucuruzi bwa kinyamwuga wubahiriza amategeko abugenga dore ko hari byinshi leta imaze gukora mu rwego rwo koroshya ubucuruzi bwambukiranya imipaka ubu bukangurambaga bukaba bufite insanganyamatsiko igira iti twitabire ubucuruzi bwambukiranya imipaka twiteze imbere intego nyamukuru no gushishikariza abakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka ku ngamba leta yashyizeho zoroshya ubucuruzi icya mbere ni gushishikariza ababukora ko bagomba gukora ubucuruzi bwemewe kandi bwubahirije amategeko icya kabiri ni ukubakangurira kureba ibikorwa remezo leta iba yashyizeho nk'iyi cross border market kugira ngo bayitabire bayijyemo bayicururizemo ndetse n'abaturanyi bacu baze hano ibicuruzwa byabo biboneke hafi kugira ngo byambuke nta zindi mbogamizi ikindi ni ingamba leta iba yarashyizeho zo kuborohereza cyane cyane mu kwambuka umupaka bakoresha uburyo bwose bushoboka jeto bworoherejwe ndetse hari n'ibicuruzwa byakoreweho bisoro ya gasitamo ku mipaka ibyo byose ni ingamba leta yashyizeho kugira ngo ubucuruzi bukorwe neza kandi bworoshywe cyane cyane bukorwa n'abantu bafite igishoro gitoya kandi baturiye muri utu turere duhana imbibi n'ibihugu duturanye muri ubu bukangurambaga hifashishijwe ibitaramo byakozwe n'abahanzi bakunzwe mu gihugu barimo King James, Marina, Bill Dog, Riderman ndetse na Bruce Melody. Ibi bitaramo byabereye ku mipaka ya Rusizi, Nyamasheke ndetse na Rubavu. Wakira wakirigiti faranga Watuka akavagari kamafaranga Dore tworoherejwe imisoro nawe wakira Ubaye twisunze muri koperative Ubukangurambaga bwatangiriye mu karere ka Rusizi ubuyobozi bw'akarere bukaba bwaraboneyeho kubwira abaturage bitabiriye icyo gitaramo ibikorwa bimaze gukorwa ndetse n'ibiteganyijwe mu rwego rwo korohereza abakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka wa Rusizi kugira ngo mumaze iminsi mubona ibikorwa byinshi by'ubwubatsi hano umupaka ahanini amakuru mwabagamo yafite kuko tubitangira twarababwiraga ibi bijyanye na politike y'igihugu yo guteza imbere ubucuruzi bwambukiranya umupaka cyane ko muzi ko akarere kacu nyine kari ku mupaka politike rero umurongo wa politike wagiyeho mu 2012 aribwo twatangiye gutekereza uburyo abantu bakwiteza imbere abaturage batuye kuri uyu mupaka bakwiteza imbere binyuze mu bucuruzi bwambukiranya umupaka nibwo mwatangiye kubona bamwe bishyira hamwe bakubaka iri soko biza kuba byiza na leta iratwunganira itwubakira n'iri ngiri ryunganira ibyo byose kwari kugira ngo mu by'ukuri umuturage wa hano muri za mpano nziza Imana yaturemanye zo gushakisha kugira ngo tubeho zo gukora cyane dukorere n'ahantu hatunganye hatworohereza ibikorwa rero bimaze kuboneka ubucuruzi burakorwa amasoko mwatangiye kuyakoreramo ariko ndagira ngo nanababwire ko atari ibyo gusa muzi ko hari ikiraro batwubakiye kugira ngo muri bwa bucuruzi bwambukiranya umupaka ntidukenera gupakira imodoka zibona aho zigera nta kibazo uyu
muri uku kwezi kwa gatatu turatangira kubakira uyu muhanda nawo ugendwe upemo itaka kubaka nanone n'umupaka uhuriweho ujyanye n'igihe aho imigrasiyo izajya ikorera ikwakirira hajyanye n'igihe ibyo ngibyo bizajya bigenda bikurikirana n'ibindi bikorwa bizajya biza bitewe n'aho ibihe bigeze. Igitaramo gikurikiyeho cyabereye mu karere ka Nyamasheke aho ubuyobozi bwakanguriye abaturage kuzitabira gukoresha isoko barimo kubakirwa ku mupaka wa Rugari. Ikampanye yari ikenewe n'icyo cya mbere manje kuvuga kubera yuko ubusanzwe mu muco w'abanyarwanda wabuze murangahezi wabo bivuze ngo rero iradufasha icya mbere kugaragaza aya mahirwe hari ngo turikuyavuga icya kabiri kandi biramugira imbaraga zo gushaka ubushobozi bitegura gukoresha isoko rya Rugari ririmo ryubakwa rizajya rihurirwamo n'abanyekongo n'abanyarwanda baje gukora iyo gahunda y'ubucuruzi cyangwa se bazanye ibicuruzwa bazanye amafaranga buri wese bitewe n'icyo yifuza gukora muri iyo gahunda y'ubucuruzi bwambujyanye mupaka. Ubukangurambaga bwo kubwira abaturage uburyo leta yabashyiriyeho bwo koroshya ubucuruzi bwambukiranya imipaka bwakomereje mu karere ka Rubavu dore ko ari hamwe hari imipaka igendwa na benshi. Muri icyo gitaramo ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda bwaboneyeho umwanya wo kumenyesha abaturage bitabiriye icyo gitaramo gahunda leta yabashyiriyeho yo kuborohereza gukora ubucuruzi bwabo. Iyi rero ni gahunda ya Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda MINICO dufatanyije n'abafatanyabikorwa batandukanye muri gahunda ya leta yo koroshya ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Murabizi ko ducuruzanya n'igihugu cya Congo kandi ducuruzanya neza. Gahunda ya leta rero ibinyujije muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yashyizeho ingamba zitandukanye zo kureba uburyo ubucuruzi bukora bwateza imbere ndetse nabo bugateza imbere cyane cyane ibigejeje mu bikorwa gushyiraho ibikorwa remezo yashyizeho isoko yambukiranya umupaka murabizi rya Rubavu. Rubavu cross border market ni iyanyu, tubashishikariza ko guhera uyu munsi guhera ejo tuzi ko bamwe bagiyemo ko mwatangira kuyigana ibicuruzwa byose birimo ndetse mukabyambutsa no hakurya n'abaturanyi bacu ba Congo bakaza bagahabwa ibicuruzwa byabo bakabifatira hafi. Ibi bitaramo byakozwe n'abahanzi bakunzwe mu gihugu. Ibi byatumye nabo bagira ubutumwa bagenera abakunzi babo ku bijyanye n'ibyiza byo gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Ukiri mu mahina iyi gahunda ni nziza mari mu byenge sanswe nzi yuko mu bucuruzi bwambukiranya imipaka havugwamo akarengane bavuga ko ari iby'abagabo gusa gusa ibyo bigatuma njye n'abandi twitinya. Mereze mesaje igitsina gore cyangwa umukobwa cyangwa umva muri hano cyangwa namwe bagabo mwese ariko cyane cyane njyewe mereye igitsina gore sibyo nagira ngo mwitinyuke mukore ubucuruzi sibyo mutere imbere mukore ubucuruzi bujyanye no kwambukiranya imipaka murabizi ko ku Congo n'u Rwanda nta kibazo ni ukwambukiranya yaba ibicuruzwa bijyanye buciriritse imisoro yarorohejwe mukore mutere imbere hehe no kwishyuza zimujisho sibyo sibyo. Ikibazo kibonye umuti agahu gahuye n'umunyutsi akabuda gakanabonetse amahirwe ku bacuruzi ntuzongera kugina ikibazo ngurarutsa gohetse kwambuka umupaka ujyanye ibicuruzwa nti bikikoye pe si ngombwa pasiporo si ngombwa rese pase uhabwa jeto maze ukageza ibicuruzwa byawe hanze maze ukimara kubihageza ugacuruza utanyeganyezwa habibi icuruzwa biciriritse ntabwo ntibasoreshwa. Ubu ngubu ubucuruzi bwambukiranya imipaka bwarorohejwe kurusha uko byahoze kurusha uko byigeze bibaho mu mateka y'u Rwanda sibyo
ubu ngubu ushobora kwambuka umupaka ugacuruza, sibyo? N'abaturutse hakurya muri Kongo bashobora kwambuka umupaka bakaza gucuruza hano mu Rwanda. Ku bantu bafite ubucuruzi buciriritse nta misoro. Ntimuzongere gukora magendu, ntimuzongere kwambuka amazi mwihishe, sibyo? Mujye mugenda mucuruze neza mu mutekano mwinshi cyane, sibyo? Urugendo rw'ubuzima ni rurerure, ntiwabona igipimo urupimaho. Iyo uhuze uri mu ihurizo wumva wibuze, uba wifuza kumenya waba nibaronkera. Ntiwagiye ubura ibisubizo kandi nawe uri igisubizo. Nanjye byambayeho nubwo umbona uku gusa najijukiwe gukora ubucuruzi. Imipaka ubu byorohejwe, sibyo? Babibabwiye muri sari gukora ubucuruzi se? Mujye gucuruza muzana amafaranga dukire, sibyo? Sibyo? Message naha urubyiruko ruturiye ikiyaga cya Kivu cyangwa se abanyarwanda baturiye ikiyaga cya Kivu, ni ugushyira gahunda zabo z'ubucuruzi ku mugaragaro, bakava mu byo gucora cyangwa se kunyura hirya y'amategeko, kuko Leta y'u Rwanda yaborohereje ubucuruzi bwabo. Imisoro ni mike cyane cyangwa hafi yo kuba ntayiriho. Rero niba warusanzwe ukora ubucuruzi ukaba wabukoraga mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ubu noneho wakwisanzura ugacuruza ibyo ucuruza abe ibyo ukura muri Kongo cyangwa se ibyo ujyanayo, ukabikora mu buryo bujyanye na gahunda za Leta, kuko Leta yahisemo kuborohereza. Murakoze cyane. Mwari muteka dukori nawe icyerekezo cy'u Rwanda kidakudeba, nawe ntiwasigazwa inyuma kuko murwa kubyayo ufitwe mu mishinga. Ibikuzitida bigatuma udindira byana tudanywe n'imisi. Wemerewe kugeza ikifuzo cyawe mu buryo bose nta kiguzi. Amategeko yahagudukije guhana abahohotera abakode, abakaruswa y'igitsina abakode mu kazi cyangwa aho bayoboye. Usabwe gutanga amakuru ku gihe, haguruka ukode ukide. Tinyuka witeze imbere mu rwagasabo ufite wikizere. Atinye yadungurutseyo uzatinye wakenda keshe. Nusabwe umupfapfa gupfusha ubusa amahirwe Leta ikugeneye. Gahunda iriho mwayumvishe ni iki? Ni ugukora ikofi mw'abasaza be. Ayo ntabwo niba njyewe n'abagore, abana, abategarugori, mwese ni ugukora ikofi. Nta nzitizi ziriho, imipaka twafunguye, Leta yacu ni iya mbere, hari icyo tutayishimira? Imisoro babakuriyeho. Ngaho rero bacuruzi mwese, nimwitabire gukora ubucuruzi bwambukiranya imipaka ihuriyeho n'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko Leta yabashyiriyeho gahunda ziboroheye zirimo kubagabanyiriza imisoro, kubakuriraho imisoro ku bicuruzwa bimwe na bimwe, kubakira amasoko ku mipaka ndetse n'ibindi bitandukanye. Kandi nawe uri igisubizo, nanjye byambayeho nubwo
utajiri, utajiri, unaweza ukakuwa tajiri, utajiri, utajiri, unaweza ukakuwa tajiri. Hey, nous savons mon papa, vous pouvez vous amener, vous pouvez vous amener.